aka kanya tugiye kurebera hamwe ishyamba rya Amazone. Amazone ndakeka warayumvishe kenshi, ndakeka atari ubwa mbere wakumva ishyamba rya Amazone. Iri shyamba reka turebe aho riherereye, turebe byinshi birigize. Ishyamba rya Amazone riri muri Amerika y'Epfo, rikaba rifite ubuso bugera kuri miliyoni 5.5 km². Rikaba riboneka mu bihugu bisaga 9. Brazil muri ibyo bihugu ifiteho 60%. Ibindi bihugu iri shyamba rigaragaramo cyangwa se rifataho harimo igihugu cya Peru, Colombia, Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guyana, Suriname ndetse na French Guyana. Ubukungu bw'ibinyabuzima bigaragara muri Amazone. Amazone ni ryo shyamba rifite ubukungu bw'ibinyabuzima ku isi. Ibiti n'ibimera bikize ku biti n'ibimera birenga 40,000 by'amoko atandukanye. Inyamaswa harimo inyamaswa zirenga 2,000 z'inyoni, 430 z'inyamaswa zo ku butaka, 3,000 by'inyamaswa z'udukoko nk'inzige n'utundi tunyabuzima duto duto. Amafi asaga ubwoko 2,200. Ibidasanzwe mu ishyamba rya Amazone nuko dusangamo n'inzoka nini cyane ya anaconda ndetse n'igikoko cya jaguar n'inyoni yitwa happy eagle zigaragara cyane muri Amazone. Izi nzoka niho wazisanga muri iki gihe mu isi tugezemo, ndetse n'inyamaswa nka za jaguar niho zibarizwa, n'ibikoko binini by'amanyoni nka happy eagle. Imiterere n'imiyoborere y'ikirere. Amazone ni isoko ya 20% by'umwuka mwiza wa oxygene ugera ku isi yose. Imvura igwa buri mwaka iri hagati ya milimetero 2,000 ndetse n'3,000, bigatuma iba ahantu h'imvura nyinshi ku isi. Amazone ihora igusha imvura cyane cyane ku isi. Ikirenzeho kandi nuko 20% by'umwuka duhumeka ku isi ukomoka mu ishyamba rya Amazone. Bivuze ngo iyi Amazone ushobora kuba uri mu Rwanda ukagira ngo nta ruhare nawe igufitiye. Amazone nujya wumva ngo iri gusha, ujye umenya ko nawe ubuzima bwawe buri kujya mu kangaratete, ujye umenya ko umwuka wahumeka ugiye kugabanyuka. Ubuzima bw'abantu muri Amazone harangwamo amoko y'aborozi b'imbibi bagera kuri miliyoni. Harimo abaturage b'ibanze barenga 400 b'imiryango n'indimi zitandukanye. Aba bantu babana mu buryo bwuzuye n'ubukungu bw'iri shyamba. Ni ukuvuga ngo abantu baba muri Amazone ni abasangwa butaka bahavukiye, bakoresha indimi zigiye zitandukanye. Aba rero bakaba bakoresha ibintu byo muri Amazone, ni inzobere zaho. Ibibazo bibangamiye Amazone muri iki gihe: gutema ibiti, hategurwa ibikingi byo kubaka no gukora ubuhinzi. Ubutaka bukama, gukata ibiti bitera ikibazo cyo kumunga ubutaka. Hamwe na hamwe ugasanga amashyamba ntabwo akihamera bitewe n'uko ubutaka bugenda bukama gake gake. Imihindagurikire y'ikirere. Gutema ibiti bikuraho ubushobozi bwa Amazone bwo kugabanya imyuka ihumanya. Umutungo w'ikirenga w'iri shyamba. Amazi. Amazone ifite uruzi runini rwitwa Amazone River, rufite uburebure bwa kilometero 6,575. Imiti y'umwimerere. Hafi 25% by'imiti ikoreshwa mu kuvura indwara zitandukanye ishingiye ku bimera bya Amazone. Ibi binini ubona bikorwa mu biti cyangwa se mu byatsi bikomoka muri Amazone. Ubukerarugendo. Abakerarugendo basura Amazone bakururwa n'uburanga bwayo n'amoko y'inyamaswa. Abakerarugendo bose baza gusura Amazone babonamo ibintu batigeze babonera ahandi, inyamaswa z'ubwoko butandukanye utapfa kubona mu yandi mashyamba. Cyo wakora kwa Amazone irushaho kurindwa, nawe ku giti cyawe wabyikorera. Ushyira imbere gahunda z'imicungire irambye y'iri shyamba. Guteza imbere ibindi byiza bifasha abaturage b'abakene kubaho batangiza ibidukikije. Hari igihe abantu usanga bafite ibibazo by'ubukene,
bakagenda bagashimutamo inyamaswa, bakagenda bagaca ibiti kandi aribyo biproducinga oxygene nyinshi ku isi. Rero natwe tujye tuba aba mbere mu kubungabunga amashyamba y'ahantu aho ariho hose duherereye, kurwanya ibikorwa byangiza nko gutema ibiti no gucukura amabuye y'agaciro. Hari ababugenewe babishinzwe. Amazone rero ni umutungo kamere ukomeye ku isi. Kuyirinda bisaba ubufatanye bwa leta z'ibihugu birigize n'abaturage bose b'isi. Kurwanya ibyago byangiza iri shyamba ni ukwita ku buzima bw'abatuye isi yose. Iyi yari Amazone twarebanagaho, tumaze kubona aho iherereye, tumaze kubona akamaro kayo. Nawe rero ujye urinda ishyamba iryo ari ryo ryose rikuzengurutse. Ciao ciao, subscribe.